ijambo ry'Imana ryo ridukiza. Guds ord är det som frälser oss. Ijambo ry'Imana ryo ritwereka inzira. Guds ord är det som visar oss vägen. Ijambo ry'Imana ryo rigukoraho ukumva igikwiye. Det är Guds ord som rör dig och så känner du det som är värdigt. Amen. Amen. Ndagira ngo turimbe gatoya indirimbo ivuga ngo uri Imana. Ska vi sjunga en sång som säger du är Gud, jag är Amen. Agira uyiduterera mu baririmbyi. Amen. Uri Imana ikomeye ihambaye, uri Imana ikomeye ihambaye, naba ndwaye ndi muzima, uri Imana, naba ntunze cyangwa nkenye, uri Imana, nawe amasho yashira mu biraro, inzabibu nizera imbuto mu gihe cyazo, nakubaha isi yose ikabimenya, nakubaho isi yose ikabimenya, ibyo byose ntacyaguhindura, uzahora uri Imana, ibyo byose ntacyaguhindura, uzahora uri Imana, ibyo byose ntacyaguhindura, uzahora uri Imana, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose Mana birabyemeza, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose Mana birabyemeza, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose Mana birabyemeza, turabihamya ko ugira neza, turabihamya Mana yacu ko witwa Imana uhera kera kose kugeza uyu munsi. Nukuri databuja ubwoko bwawe tuje kubyemeza, tuje kwemeza ko wakoze ibikomeye, tuje kwemeza databuja ko tubereye Imana, Mana twakubonye, Mana komeza uhabwe icyubahiro muri byose. Ngwino rero databuja ukore ibitangaza n'ibimenyetso by'iwawe, ngwino databuja umvugishe, ngwino Mana ufungura amatwi, ufungura umutima muri mwe, kugira ngo databuja dutahure tukumenyeshe ukuri. Niba wowe nakomeza abane natwe, nk'uko yari ari kumwe natwe nakomeza akora ibikomeye, mu izina ryawe Yesu Kristo. bishima Uwiteka, ibihumeka byose bishima Uwiteka, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose Mana birabyemeza, Haleluya. Amen. Kuvuga haleluya, hanyuma namwe muvuge haleluya yo kubyemeza. Och så tar vi oss i halleluja Amen. tillbaka Yo och kwemeza ko iyo Mana ari Imana och koko. vittne virkelig på att Gud är Gud. Yo kubihamya. Och vittne Niba på umutima det. wawe ubikwemeza, Hvis ditt hjärta övertalar dig om niba det. umutima wawe uvuga uti naba ndwaye naba ndi Hvis muzima, ditt hjärta uri säger om jag är syk Imana, eller om jag är frisk så är det uvuge Gud. haleluya yo kubyemeza. Så må du säga halleluja för att övertala om det. Ya yindi uhita ushyiraho akadomo uti Där ndakwemeje. du kan se med blicken. Halleluja. Hallelujah. Imana ibahezagire cyane. Amen. Ni ukuri
mwambaye ubwiza bw'Imana Sånn dere kledd i Guds herlighet. amen Amen. ubarebye uhagaze hano ubona Den ubwiza som bw'Imana ser her, bahagaze. den ser hvor Guds herlighet som Imana ibahezagire cyane. Må Gud velsigne dere rikelig. amen amen Amen, amen. abaririmbyi baraduhezagira Sangere, de velsigner oss iyo turi virkelig. mu mwanya wo gutazira Når abaririmbyi vi er i en bakaduhezagira god tid der vi priser aho de som utabarira nkavuga velsigner ariko mwambaye koret oss, ubwiza bw'Imana og jeg ser på dem og sier dere er kledd i Guds amavuta y'Imana bariho herlighet. kwera Herrens salvelse er på dere virkelig. amen Amen. numvise muvuza n'impundu Jeg kjente at dere jublet. uzi ko mu kirundi hari impundu zitari kaosi mu kinyarwanda På Kirundi så er det jubel som ikke er kaos. ukumva umwe ateye uko undi ateye uko Og på Kinyarwanda så er det alle har sin egen måte å gjøre det på. mwateye impundu ushaka gutera izanjye numva ntibijyanye Dere jubler, mens jeg prøvde så var det ikke helt samsvarende. we Imana ibahezagire Men må cyane Gud icyo ni velsigne igikorwa dere rikelig. cy'Imana muri zaburi biranditse De salmer som Imana ihezagire cyane står umurongo må Gud velsigne dere som leder. byinshi yaturongoyemo Mange av de hun ledet oss med, nibyo Imana yampaye det er det som Gud ga meg. mbese ya mpundu Amen. yazimpaye De jubelene som har Gud Amen. ledet. Sannelig. ijambo ry'Imana Det er Guds ord. haleluya Halleluja. Imana ibahezagire cyane Gud velsigne dere. ya naronse ijambo riri muri Matayo igice cya 8 Jeg fikk et ord som er i ntirirwe muri Matteus soma ndarivugaho gato kapittel 8. niyo murongo umwe gusa Dere trenger ikke å åpne opp for å lese, det er bare umurongo wa ett vers. 20 På vers 20. ivuga ngo ingunzu zigira aho ziba Fugler har et sted å være. ngo ndetse n'ibiguruka bigira aho Til og bitaha med det som flyr har et sted å bigira være. ibyari De har et sted å bigira beholde ibiti seg. bibamo De har trær der de ariko kan njye umwana være. w'umuntu Men jeg, menneskesønnen, umwana w'Imana jeg er Guds barn. nabuze aho ndambika Jeg har umusaya ikke et sted å iryo være. jambo ryarancumise cyane Dette ordet, det stakk meg ndavuga nti virkelig. kweri Og altså sannelig. haleluya umwana w'umuntu ngo yabuze aho arambika umusaya Menneskesønnen har ikke et sted å ngo legge kandi sin side ingunzu på. zifite intaho Og til og med fuglene kan ha et sted å være. n'inyoni zifite aho zitaha Og fuglene, de har et sted å gå hjem til. nabuze nti mana dufashe Og jeg sa, Gud, må du hjelpe oss. dufashe ugire aho uba Og jeg sa, Gud, må du hjelpe oss sånn at vi kan være, vi kan ha et sted du er der du kan glede deg overfor. urahiriwe mwene data Velsignet er du, min we søster. wemeye kwakira Yesu nk'umwami Du som var villig til å ta imot Jesus som din Herre og frelser. akaza akagira aho aba Der han kan ha et sted å være. akagira intaho Han kan ha et hjem. haleluya Halleluja. ariko nawe waramwemeye Men om du ukamwakira har godtatt han og tatt han imot, ukawumva ari muri og wowe du kjenner at han er i deg, nizere ko wamukinguriye jeg hose håper at du har åpnet opp alle stedene for han. ni ukuri burya ushobora kumukingurira akaza akicara muri saro Sannelig, du kan en gang åpne for han, og så kommer han og sitter i ukamwicaza stua. uti rwose Så blir han ukubiraho sittende der, bare bli der. ukajya umuzanira wenda icyo Og kunywa så rimwe na kommer rimwe du med drikke kanskje litt nino om gangen. ukamushyira Da er han ariko bare burya der. umushyitsi mwiza Men en god uwinjira mu nzu besøkende er den som yagera kommer muri inn. saro Når den kommer i stua, ukamubwira uti dore tuwarete der du ngiyi spiser her er toalettet, kom og se. kugira ngo yo kuza kwirirwa For at de ikke må lete på ukamubwira uti egen hånd. ibyumba ngibiriya Så her er rommene. ndetse na hahandi muri magazi akaba Til og med yahamenya der liksom på lagerrommet så kan de be til deg. hahandi ya myenda yanduye ugira utyo ukajugunya Der legger de der skittentøyene dine og kaster de der, og du kaster de der akavuyo inne. kose kakaba kariyo Kaoset ditt, det bevarer du yari der. umushyitsi w'imena Den øverste ushake besøkende, umurekere inzu yose du kan attrappe hele huset for dem. De kan åpne opp. De kan aho åpne niho opp. uzaba wabaye umushyitsi Det er der usaga den besøkende som er Halleluja. føler seg hjemme. reka kwifungira akumba kamwe mushyire mu Ikke lukk kibuzi det ene rommet og låse med ngo nøkkel. uvuge ngo oya hariya Og så sier du, å, der får du ikke lov til å komme inn. Halleluja. Halleluja. La oss gi han alle stedene. Alle stedene. tumufungurire hose Åpne opp på alle stedene for amen ham. ukazisanga buri Det er da han kan kjenne seg hjemme i oss. ufite Yesu muri wowe Har du waramwakiriye Jesus i deg, har du tatt han imot nk'umwami n'umukiza som muri din wowe Herre og Frelser i deg. mufungurire hose Åpne opp alle stedene for han. haleluya Halleluja. imana ibahezagire Må Gud cyane velsigne dere rike. kandi nanjye nshoboze Og kugira ngo må han mufungurire styrke hose meg så jeg kan åpne opp alle Kuko stedene bene for data, han. Fordi mine søsken,
kumugaburira ni byiza On m'entend des bras, ukamwambika och klä han. akabamo yishimye Och han lever där i ariko ntugire icyo glädje. umukinga Men må du inte hindra Kuko iyo ugize någonting icyo för honom. umukinga, För hvis du aho skyller honom ndacyavuga för ku han, mushyitsi då snackar jag först om en iyo besökare. gitahuye När de skönner det, ntabwo abyumva neza de nk'uko förstår inte det wakamufungura helt. Som om du, när du alla skulle Halleluja öppna upp och sagt allt till dem. Yesu nk'umwami n'umukiza Jesus som wacu vår Herre och Frälser, tumufungurire amanuke hose la oss öppna upp för honom så han kan komma ner i wa allt. mutima wose I awutahure hela detta hjärta, han kan komma in, han kan gå i hela hjärtat. amen Amen. imana ibahezagire Må cyane Gud välsigna er riket. ubushize twize ijambo ryiza Förra lördagen så lärde vi ett gott ord. ryatubwiraga ngo dushinge imizi muri Yesu Kristo Att vi ska vara rotfästet eller ha våra rötter i Jesus Kristus. nakomeje ndiyumvira Jag har fortsatt att tänka på det Erega ordet. Mana, Och jag sa Gud, iyo tukwakiriye när vi tar dig emot dukwiye kuba inshuti zawe så må vi verkligen vara dina sanna vänner. amen Amen. kuko iyo ushinze imizi muri För we när du har rötter i han, iyo imizi imanutse y'igiti när ikagera hasi rötterna kure går kure ordentligt ned i ett träd, no kukirandura biragora det är vanskligt att riva det ut. Är inte det sant? no kukirandura Det är biragora vanskligt att riva det ut. bivuga ngo Som niyo betyder, umuyaga waza sen om ntibihungabana vinden kommer så har inte det något problem. niyo amazi n'imvura Selv om bimeze vann bityo og regn, hvordan ntibihungabana det kan være, så er det ikke noe problem med det. amen Amen. ariko iyo imizi yagiye ishorera hejuru Men røttene, når de har vært på overflaten, nibyo bya biti uzasanga no mu mashyamba cyaguye det er de mu bindi trærne du ser i skogen som har falt ned på de ugasanga andre. igiti cyaguye mu Så bindi ser du at byinshi treet har falt på alle de andre trærne. Må Gud styrke dushorere oss, imizi muri Yesu sånn at vi kan ha våre røtter i Jesus Kristus. amen kandi iyo Amen. umwemereye akaba Og når inshuti du nziza tillater han til å være den gode vennen din, agera aho bwa bushuti akabukoresha han agasigara kommer til afashe det punktet vora der han brukte det vennskapet, og så tar han over rattet. agasigara kuyobora Så leder han deg, akubwira urajya aha og så sier han til deg, du skal der. oya winyura aha Nei, ikke gå her. haleluya Halleluja. uravuga iki Du skal si dette. icyo si ngombwa Det der er ikke nødvendig. aho rero ntihazaba abaye inshuti Det er der han blir en sånn venn. imana ibahezagire Må cyane Gud velsigne deg. Halleluja. Amen. ya uyu munsi twabonye turabona ijambo ryiza ritubwira ngo Vi får et godt ord som sier til oss, yesu abe muri twe Jesus skal være i oss, tumushima kuko dufite ubuhamya der vi kan takke ham fordi vi har et vitnesbyrd. ufite ubuhamya Har du vitnesbyrd? ufite ubuhamya agira ati Hvem har vitnesbyrd? De kan rekke opp hånda. amen Amen. ni ukuri ndabihamya yuko Halleluja. tuvuze ngo ufite ubuhamya ntagira atya Og yababeshye hvis den som sier at de ikke har noe vitnesbyrd, så rekker de ikke opp hånda. Det er lyver de. njye mfite ubuhamya pe Jeg har Amen. mange vitnesbyrd. ku buryo mpagaze aha mwanyinuba Hvis jeg står her, det hadde blitt ndetse lei av ukabona meg. kugera aho wicara Og så sier de byaba at ari de setter deg byinshi ned, fordi det er mange ting. bivuga ngo narayiboneye Noe som betyr at jeg har ntabwo sett det. nayibwiwe n'ababyeyi Jeg har banjye ikke hørt det fra mine foreldre. ntabwo nayibwiwe n'inshuti Jeg har ikke n'abavandimwe hørt det fra venner og familie. ahubwo ubukurikira imana Men jeg følger den Gud jeg kjenner. ya mana mvuga ngo naba ndwaye Det er en Gud som man kan si, selv om jeg er syk, naba ndi muzima selv om jeg er frisk, uri imana du er Gud. amen Amen. kuko birashoboka Fordi det går an. nshobora kuba ndwaye Jeg kan være syk. amen Amen. nkasengera gukira ariko wenda Så ber sinkibubuzi jeg om helbredelse, men jeg ikke blir frisk den dagen. Amen. Likevel er det man fortsatt overfor Gud. Amen. ndaguye cyane ngo dushime imana bwa mbere aha ariko cya At mbere virkelig det jeg hørte, det var først og fremst så må vi takke dushime Gud. imana kuko imana Vi ari må takke Imana. Gud fordi han er Gud. haleluya Halleluja. haleluya Halleluja. reka dusome abatesalonike La oss lese Hva er Tessalonikerne, første Tessalonikerne. ni umurongo umwe Det er ett vers. abatesalonike ya Tessalonikerne, første. umurongo igice cya gatanu Det er kapittel 5. ya ndahasoma umurongo umwe Det er ett vers. igice cya gatanu ku murongo wa 20 haravuga ngo Vers 20, der står det. oya umurongo wa 18 sorry Vers 18, beklager. haravuga ngo mu bibaho byose muhore mushima kuko ari ibyo imana ibashakaho muri Kristo Yesu Takk Gud under alle forhold, for dette er Guds vilje med dere i Kristus Bibaho. Jesus.
byose I alt som skjer under alle forhold. muhore mushima Takk Gud. amen Amen. ngo kuko For ari byo imana ibashakaho muri dette kristo er yesu Guds vilje med dere i Kristus icyo Jesus. ni cyo imana idushaka Det er det som Gud vil av oss. kandi ngo muri hehe muri Og byo i hva da Oja. for noe? I byose alt. atari uko waguze inzu Ikke fordi du har kjøpt et hus. atari uko wambaye wariye Ikke fordi du har kledd på deg og du har spist. atari uko wabonye akazi Ikke fordi du har fått en jobb. ibyo nabyo ni byiza Det tugomba er også kubishima bra, og det må vi takke for. amen Det må vi tugomba takke kubishima for. cyane Det må vi virkelig ariko takke ngo for. muri byose Men i alt. iri jambo ko ryansinze Dette ordet det beseiret meg. Hey, tumenyereye gushima hamwe Vi er vant til å takke på ariko ett ahandi sted. twavuga Men på none se andre Bwana steder så kubibona. sier vi å Gud, ser du ikke dette? ariko ijambo ry'imana rimwe ratubwira ngo Men muri Gud som byose sier til oss under alle forhold, atari uko nabyaye ikke fordi jeg har fått barn. ushobora no kutamubona Du kan være at du ikke får barn engang. Men takk Gud. Halleluja. Halleluja. muri byose Under alle forhold. ibintu byaba biryoshye Om ting er godt. haleluya Halleluja. ibintu byaba bicika ubona ko Om ting byacitse virkelig du ser at det er slutt. ibintu byaba byihindurije Når ting har gått opp ned. icyo watekerezaga kikaba Det motsatt du tenkte deg på, men det ble det motsatte av det. haleluya Amen. byaba mu ntambara Det kan være i krig. yo imana irimo iradusaba ngo dushime muri byo Gud ber oss om å takke i alt. Under alle Amen. forhold. Amen. mwene data naje kukubwira uyu munsi ngo dushime muri Søsken, jeg har kommet for å si til at vi skal takke under alle forhold. imana ibidushoboza Må Gud hjelpe oss med Halleluja. dette. Amen. kandi dushime no mu byo tutarabona Og vi skal også takke for de tingene muri vi bya har bindi sett. dufitiye ibyiringiro De der tingene vi har håp om. bya bindi tureba rwa ruzi ugahagarara De hariya der kuri du kan se Kristiansand det havet du kan se der i Kristiansand for ugashaka kureba eksempel. Kristiansand Så- ugashaka kureba Denmark Du står i Kristiansand, men så har du lyst til å se Danmark. ukumva warenze amaso ariko ntibikunda Du har lyst til å hahandi se wumva forbi der, yuko men det går ikke. Der du wibaza kjenner at yuko Der du ese tenker imana izaca inzira gute muri aya hvordan skal Gud lage vei i dette vannet? wowe gusa ukabeshwaho n'ibyiringiro Men du lever bare av håp. ibyo yesu uyu munsi ari kukubwira ngo bishime Det er det her kommer Jesus kommer for å si til deg takk for det. Takk, du lever bare ni av håp. hahandi uvuga ngo Det er der du narakubonye kan si 'jeg har sett deg'. Jeg har ikke blitt sagt, de har ikke sagt det til meg. Du gjorde det der. Du har ikke forandret deg. amen Amen. yesu ashimwe cyane Pris av vår Jesus. bibiri tubwira ku bantu benshi Bibelen snakker om mange bagiye mennesker bashima mu buryo som butandukanye takket Gud på forskjellige måter. amen Amen. nkunda ijambo ry'imana riri muri zaburi 106 Jeg elsker Guds ord som er i Salme 106, ku murongo wa mbere n'uwa kabiri vers 1 og 2. dawudi yaravuze ngo David sa, ngo ushimwe wowe kuko uri imana nziza takk fordi du er en god imana Gud, y'imbabazi en Herre er ngo miskunn. ariko ngo ninde wabasha kuvuga ishimwe ryawe Men hvem kan si hele din takk? ndabagize ukuri ko dawidi yari yaratahuye gushima La meg si imana dere sannheten at David hadde skjønt dette med å takke Gud. ariko yaribajije ngo Men han ninde tenkte seg, han sa, hvem wabasha kuvuga ishimwe kan ryawe si din ryose? takk, hele din takk? wewe ndaba ubishoboye Kanskje du klarer det? ariko njyewe natsinzwe pe Men jeg ble beseiret. Amen. aho na dawidi yibajije Der til og med David selv akavuga ngo tenkte ninde det. ninde Og sa, wabasha kuvuga hvem ishimwe ryawe kan ryose si hele din takk? haleluya Haleluya. nukuri imana idushoboze Må Gud virkelig hjelpe oss. reka dusome muri zaburi 95 La oss lese ku murongo wa Salme mbere kugera 95, ku wa karindwi vers 1-7. 95 ku murongo wa mbere kugera ku wa karindwi Kapitel 95, vers 1-7. ya wahatahuye adusomere Den som har kommet fram kan lese for oss. Leser i Jesu navn. nimuze turirimbire uhoraho Kom, la oss juble for Herren. tuvugeze impundu igitandara cy'agakiza Og kacu rope høyt for vår frelses knipe.
tujye mu nyonga ziwe tumushima La oss tre framför honom med lovsång tumuvugirize impundu och hylla honom med sång och spel. kuko waraho ari imana För ihambaye Herren är en mäktig Gud, ni umwami ahambaye en stor konge asumba ibigirwamana byose över alla gudar. ikuzimu hari mu kuboko kwiwe Han har jordens djup i sin hand, kandi impinga z'imisozi miremire fjällens nazo toppar ni iziwe i ej, ikiyaga n'iciwe havet är hans, niwe yakiremye och han har skapat det. intoke ziwe nizo zabumbye imisozi Det fasta land har hans hand format. nimuze tumusenge twunamye Kom, vi vill Halleluja. böja oss och tillbe, dupfukamire uhoraho umuremyi wacu böja knä för Herren vår skaper. kuko ari we mana yacu För han är vår natwe Gud, turi abantu vi är icyayi folket ciwe han vokter, turi intama zo mu kuboko som kwiwe en hyrde jorden. uyu munsi icoma mu kumva Jorden han ijwi ryiwe. leder med sin Amen, hand, och amen. vi höra på ham idag. bene data Mina ahangaha syster, dawidi yarimo kuvuga icyubahiro så cy'imana snackar David om Guds no muri ära. zaburi umunani Och i psalmen ku murongo wa 8, kane vers 4. haravuga ngo iyo nibutse imirimo y'intoki När zawe husker verkene till dina händer, ngo nkibuka ijuru n'inyenyeri och husker himlen och ngo stjärnorna. umwana w'umuntu ni iki kugira ngo umwibuke Vad är människa för att du ska minnas om honom? ibyo bitwereka ubumana bwayo Det visar oss gudomligheten ubunini hans, n'ubugari bwayo friheten och storheten kugira ngo hans. ibe yararemye ijuru n'isi Det är att han har skapat himmel och jord, ikarema ibiyiriho och han byose skapar allt som befinner sig i det, inyenyeri n'ibindi byose stjärnorna och allt uwo samman. akaba ari umurimo w'intoki Och ze det är verken av sina händer. wowe uri iki kugira ngo imana Vem är du för att Gud ska huska njyewe dig? ndi iki kugira ngo Vad Imana är jag för att Gud i himlen ska huska mig? Halleluja Halleluja. urumva yuko imana ari imana Hör du att Gud är Gud? dukwiye kwishima ku Som byo vi må yakoze tacka för det han har gjort. dukwiye kwishima ko ituzi Att vi må tacka för det han känner oss. amen Amen. bene data dushime cyane kuri presence y'imana Mina syskon, vi må tacka för Guds närvaro. kuko presence y'imana ikuje För det när Guds närvaro kommer i dig, Halleluja Amen. icyubahiro cy'imana cyose Guds kikugamo ära, det går i dig från med fötterna. kikazamuka Och så kommer det helt kuko upp. icyubahiro cy'imana ni Så icy'imana känner du bara Amen, ären tillhör amen. bara Gud alene. amen Amen. ahangaha haravuga ngo nimuze turirimbire uwiteka tuvuze Herre, så står det kom så vi kan jubla för Herren, impundu igitare cy'agakiza kacu vår frälses klippe. Halleluja ibyo se rya jambo ry'imana Att maze det är Guds ord som man snackar ngo om. tujye mu maso ye tumushima Låt oss trä framför honom ngo med lovsång tumuvugirize impundu och hylla honom med sång och spel. niyo wamaze gutahura neza När du har förstått gott, ubikora nta karikiri ririmo du gör det utan isonga beräkningar. jede nahagaze hano ntabwo Mamma yari yashyizemo James pe stod här, hon hade inte beräkningar. yazamuka akamanura Om hon gick upp eller ned. kubera icyubahiro cy'imana gusaga yagisohora Fordi hon tog ut all Guds ära. amen Amen. ni ukuri iyo wamaze kumva icyubahiro cy'imana Sanne, när du har känt Guds ära, iyo wamaze gutahura ariko gushima när imana du har nicyo bya mbere förstått bigomba att det att tacka Gud är det första som må komma. ntabwo uririmba wiyitayeho Du synger och bryr om dig själv. wiyitayeho ni ukuvuga ngo ntabwo Du bevarar inte dig själv när du dushyiramo umubare Ja, du kommer med beräkningar. ushobora no kuba ndi minisitiri cyangwa Jag kan vara statsminister, jag kan vara ndakoma mu barn. mashyi no Jag mu cyubahiro klappar och cyanjye i min ariko ära. wamenye yuko imana ari Men du imana vet att Gud är Gud. uravuga uti na dawudi umukenyero wageze För han är vår Gud. abantu bagipfukamira imana ni bangahe Hur många folk är det som knäller för Gud? amen ni ukuri hajyamo imibare pe ndongera Det kubisubiramo kommer igen i beräkningarna. ukumva se ni ngombwa Du tänker, är det nödvändigt? ariko ndakwinginze uyu munsi wongere Men icyubahiro jag ber dig idag, cy'Imana. Guds ära må det komma tillbaka i dig. uvuga uti Må du ndakubise amavi yanjye se hasi kugira att ngo uhabwe knäla med icyubahiro mina knän ner för att du ska få ära ndakubise Gud. amavi yanjye hasi Att kugira ngo knäla mana Herre ngushime för kuko att jag ska tacka ibyo dig wakoze för birakomeye det du har gjort, det är mäktigt. kuba wararemye ibi Det att du har byose skapat allt detta. njyewe ukanyibuka Och ndakabuka du har huskat mig och är nu lite. amen Amen. imana ibahezagire cyane Men Gud välsigne er rikligt.
Haleluya. Reka dusome muri Samweli wa kabiri. La oss läsa i första Samuels bok, andra Samuels bok, igice cya karindwi kapitel 7. twumve umuntu mu by'ukuri wubashye Imana. Vi ska höra män som har virkelig ärat Gud. Samweli wa kabiri igice cya karindwi Andra Samuels bok, kapitel 7. guhera ku murongo wa 18 kugera kuri 23 hato yadusomeye. Vers 18-23, den som har kommit fram kan läsa för oss. Samweli wa kabiri Andra Samuels bok, igice cya karindwi guhera kuri 18 kugera kuri 23. vers 18-23. asomta byo muri Yesu Kristo Läser i Jesu namn. baravuga ngo isengesho rya Dawidi David tar på bön. umaze umwami Dawidi arinjira Så gick kung David in yicara imbere och y'Uhoraho blev där för Herrens åsyn. aravuga Han sa, ati umwami Uhoraho vem är väl jag, mbega Herre Gud, jewe nina n'indesho n'inzu yanje och vad är mitt hus? nari iki kubona wagiye unzigama Synd du har fört mig helt gushitsa n'ubu till ngo kandi ibyo kuri wewe ngo byari byoroshe och ändå synes du att det var för lite. ngo mwami Uhoraho Herre Gud, ngo ariko därför none ugeretse kuvuga har du talat ugeretse kuvuga n'iby'inzu yanje om din tjänares jewe är umusabyi wawe långt fram i tid, z'igihe kirekire kiri imbere långt fram i tid. unyereka n'urubyaro unyereka n'urubyaro Detta ruzokwaruka hanyuma till räddning för min biskne, Herre Gud. none ikindi jewe Dawidi Vad mer kan David nokubwira ni säga till dig? kuko uzi iby'umusabyi wawe Du känner ju din tjänare, mwami Uhoraho Herre Gud. ngo ibyo byose För ditt ords skull bikomeye wabikoze kubw'ijambo och efter ryawe ditt eget hjärta har du gjort allt nk'uko wabyigombeye mu mutima wawe stora och kungjort det för din tjänare kugira ngo ubimenyeshe jewe umusabyi wawe och kungjort det för din tjänare. nicyo gituma Därför uruhambaye är du stor, Uhoraho Mana Herre Gud. kuko atawuhwanye nawe Ingen är som du kandi atayindi mana och det iriho finns ingen Gud twigeze kumva förutom atari dig. wowe Efter allt vi har hört med våra egna öron, hari irindi hanga na rimwe vem mu isi rihwanye n'abantu som ditt bawe folk b'abisirayeli Israel, abo wewe Mana finns det ett enda wisidukiye ugacungura folk på ett djur som Gud själv Ukabagira abawe. fridde ut och gjorde kugira till ngo sitt eget folk. wirongere izina rya rurangirane Du skapade där ett namn där du gjorde stora ugakora för ibikomeye ku bwabo och under n'ibiteye ubwoba ku bw'igihugu på cyawe ditt land ukirukana och amahanga ditt folk som du fridde ut n'imana zayo imbere y'abantu bawe utav Egypt för abo folken wacunguye och deras ukabakura gudar. muri Egiputa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nukuri Dawidi yarazi gushima Imana ye. Sannolikt David kände till att tacka sin Gud. Ahangaha aratwereka neza ko yarazi icyo Han visade avuga. så gott till oss att han skönte vad han sa. Dawidi yarazi aho yari umwami, Här så var han konge. yarazi aho yavuye. Han visste var han kom från. Dawidi yaradiraga intama. David var en Arakaragira geter. intama. När han var barn så var han en geter. Haleluya. Halleluja. Dawidi yarazi ko yavuye hariya. David visste att han kom därifrån. Haleluya. Halleluja. Dawidi ibyo byose David, arabivugurura. allt detta så tråkade han det till sig. Yibuka ibyo Imana yagiye ikora. Huska allt som Gud hade gjort. Haleluya. Halleluja. Arangije Dawidi atangira gushima Imana. Och därefter så bytte Ahangaha mu David till isengesho rye Gud. twabyumvise. I sin bön så hörde vi detta. Amen. Amen. Yarabanje afungura umutima Han we begynte med att öppna upp sitt hjärta ibwino i det inre, i det djupa. burya ishimwe Tack! ishimwe rijya kugera ku Mana Tack som ska nå by'ukuri fram till Gud som är sann. ntirivuye ibwino. Det kommer från det inre, i det inre på insidan. Amen. Amen. Dawidi yaricaye aribaza David satt ner och tänkte, aravuga ati njyewe jag, Amen. njyewe jag, wakuye muri za ntama. som du hämtar från varje geter. Haleluya. Halleluja.
njyewe waje ugatoranya muri bya bisore by'abihangange bikuru bizanjye fra de der mektige store søsknene mine. ukaza ukantoranya muri Og du bikaba byo utvalgte meg når jeg var den siste av alle. amen Amen. njyewe Jeg. ukantoranya muri ba Du bandi b'abasore utvalgte meg bose blant alle de guttene. ukaza ukandwanira Du intambara mu kom buryo og sloss en butandukanye kamp for meg på forskjellige måter. ukaza ukansindira sawuli Du kom og beseiret Saul for meg. ukaza intambara y'abafilisitiya ukajya ubakuraho ureba n'amaso Filisternes yawe krig, og du tok det vekk når jeg så det med egne øyne. Halleluja. yesu akwibutse Halleluja. ugenda afashijwe Amen, amen, amen. yesu akwibutse nibutse ihumure Jeg husker trøsten. ihumure ngewe nicaye Trøsten jeg kan sitte og ha. warwaniriye intambara Den som slåss kamper for meg. n'abari abafilisitiya bishe sawuli De filisterne njyewe som urabanheza Saul. ndabamara Men likevel, de klarte jeg å få vekk. njyewe umwana w'umuntu wavuye muri za ntama Jeg som menneske som kom fra å være gjeter. haleluya Halleluja. ibi byose niwe wabikoze Alt dette er det ikke du som har gjort. none ubu ngubu nkaba ntuye mu nzu y'imyerezi Nå så bor jeg i dette ngira ngo huset. yararebye ati Han iyi nzu så på huset han bodde i, aratangira ibibazo ngo njyewe og han begynte å tenke, ninde hva er jeg? ndibaza ko yagiraga ati Han bare byabwira tenker på burya hari ukuntu uganira Det er n'imana en måte du kan ugasa snakke nkaho med Gud, yicaye aha og så kan det være som om han sitter rett her, og han tenker, jeg? Hvem er jeg? Amen, amen, amen. yewe Jeg? n'inzu yawe Mimi, og mimi, n'inzu mimi. y'iki Hva var vi? oh yesu ndafashijwe Amen. haleluya Amen. yewe Jeg? yesu we haleluya Amen. ahangaha dawidi baratwereka ko yaragiye intama Han som viser det at David var inshuti gjeter. yanjye ushobora kuba nawe hari aho wanyuze Det kan være at vi har vært ushobora kuba wenda andre steder. naragiye amen Amen. ariko uyu munsi uri inshuti Men dagen i dag du kan si jeg. njyewe wakuye muri za hene Jeg som du hentet derifra. njyewe wakuye muri za ntama Du som tok fra de none lammene. uyu munsi ukaba Men unyicaranyije dagen na bariya i bariya dag da kan bariya sitte med alle de der, alle de der. Amen. kuri nongeye gushima imana Sannelig jeg takker Gud på en sånn måte. haleluya ni ukuri bene data reka mbabwire Mine søsken, la kugira ngo meg si dere. ishimwe ryawe urivuge neza For at du skal si ordentlig hele tubanze din ubikure takk, byose må du trekke på alt sammen. ukuri uti burya naragiye na za Å, hene jeg var gjeter der ukuri uti borte. burya nacuruje Og jeg n'ayamandazi solgte disse her ukuri mandasene uti der burya borte. na bya bindi Og byaragoye tenker på at det der var no så kurya vanskelig for meg. byaragoraga Og det var vanskelig for meg å ukurure n'ubikururuka bikururuka bikurura Amen. Amen. Og du sier Amen. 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 Og Gud får nukuri lære. imana niyo gushima Og Gud er verdig å takkes. Amen. Amen. utangira wibuka uti abagore beza barapfuye Fine damer døde. njyewe ndiki Hva er jeg? abajene beza barapfuye Unge mennesker døde. abagabo beza barapfa Kjekke menn ese døde. njyewe ndiki Hva er jeg? Hvem var jeg? twumvise isengesho rya dawidi Hørte vi bønnen ryakoze til ku David mutima som w'imana rørte Guds hjerte? kuko yabivugaga Fordi han abyemeza sa det, han var yabivugaga abwira imana ati ni Han wowe sto og sa det er du. yabivugaga abwira imana ati ni Han ukuri sto og sa ni Gud, det er ukuri sannelig, sannelig, yataba ari wowe Om ikke det hadde yari kuba vært nyirakiri deg, intama jeg hadde fortsatt vært gjeter der borte. haleluya Halleluja. nawe ndakwinginze Jeg ber deg ntubererwe også. waturutse njye nakoraga iki Ikke ariko Gud umutima wawe talte oss i og jeg gjorde dette, uvuga men uti njyewe snart med ditt haha hjerte sier jeg det yesu stedet. warakoze Jesus må du være takket. haleluya Amen.
nitujya gushima imana Men vi ska tacka Gud. ntitukarebe ngo twize amashuri menshi Men vi kan tänka, lång utbildning. ntitukarebe ngo kubi twaba twaranize ariko kuko ayo mashuri ni byiza ko warayize Och så är det bra att ariko ni bangahe bayize bakaba ari abasinzi uyu Men munsi hur många är det som har utbildning men så är det fyllda där imana ute? yabitanze Men det är Gud som har gett ushobora no det. kuba warayize Du kan ha haft en utbildning. uyu munsi ukaba udafite akazi utarayize akaba Dagen abasinzi idag så har du inget jobb men det som inte gick shima på skolan imana har ibyo jobb. byose ibyo ubona Allt det som du ser som han har gjort. amen Amen. zaburi 77 12 kuri 13 aravuga ngo Psalme 77 vers Uwo ni Dawidi. Detta David. ngo nzibutsa abantu ibikomeye uwiteka Jag ska yakoze minnas om det märkte som Herren har gjort. ngo kuko nzibuka ibitangaza byawe bya kera Och jag vill minnas om de under ngo du kandi gjorde före. ngo kandi nzibwira ibyo wakoze byose Och jag tänker på världen ngo nzita ku du byo gjorde Amen. och på dina stora nshuti yanjye min vän. iyo ugiye kwita ku byo imana Du yakoze ska grunna över det Gud har gjort. amashimwe azamuka Halleluja. iyo ugiye kwita ku byo imana yakoze kera kugeza uyu munsi till idag. icyubahiro cy'imana kizigera kikuvaho uzahora ufite igitinyiro cy'imana uzahora ushaka kugarura igitinyiro cy'imana Tillbaka på Guds ära. imana ni nziza Gud är god. haleluya Halleluja. niba dawidi yarabikoze ari umwana ari umwami David gjorde som en konge. twebwe twabuzwa n'iki Vad ska hindra oss? twabuzwa n'iki guhora twibuka Vad ska imirimo hindra myiza oss till att alltid kugira ngo minnas tubyite om de mu goda kinyarwanda iryo gärningarna? jambo För att vi ska riravugitse bry oss om det kwita ku cyo umuntu yakoze och bry oss om något som någon har gjort. ni ukugira ngo ugire icyo gikora Det är för att du vill göra något med det. amen Amen. ndabavuga ngo nzita ku byo Jag ska bry mig wakoze om minnes om det du gjorde. kugira ngo ntazigera nibagirwa Att jag ska ishimwe icke Amen. glömma ryawe ditt. amen Amen. haleluya imana yacu ibahe imana iduhe gushima by'ukuri Må Gud virkelig hjelpe oss å be reka og dusome takke muri for Yesaya sannheten. 43 La oss lese Jesaja 43. Yes. Yesaya 43 Jesaja 43, igice cya 43 ku murongo wa 7 på vers 7. amen Amen. ndagusabira nisabira ngo Jag ber tuzamure för icyubahiro dig och cy'imana ber för mig själv om att vi ska virkelig ta upp icyubahiro cy'imana gira ugari kigaruke Amen. aho hanze aho ngaho icyubahiro cy'imana cyarashize Så är det slut för Guds ära. ariko twebwe Men vi twumvishije ijambo uyu som har munsi hört detta ordet idag, tugende twumva vi ska twunamye. gå kugenda nedböjda. twunamye si ukuvuga ngo ni ukugenda Det utya är att gå där betyder att ahubwo vi ska kugenda böja dig twunamye kuvuga ngo ned. umutima wacu Men det turawucisha betyder att vi hasi ska utmika tuvuge våra tuti twebwe hjärtan. turi Och vi ska hasi se Gud, vi är ku birenge byawe nedböjda. ariko icyubahiro ni icyawe Men all ära nyagasani tillhör dig, Herre. haleluya Halleluja. yesaya 43 Jesaja kapitel 43, guhera ku murongo wa 7 kugera kuri 13 från vers 7 till 13. uwahabonye adusomere Som abandi kommer fram kan bahezagire läsa för oss. ndasaba izina ry'uhoraho amen 7 kugera kuri 13 Vers 7 till 13. avuga ngo n'umuntu wese n'umuntu wese yitirirwa izina ryawe Som har kallat mig ditt namn. uwo naremeye icyubahiro cyawe Alla den jag har skapat, naramubumvye jag har dannet mbere namuremye och formet. sohora impumyi zifise amaso För fram det till folk som har blivit, n'ibipfamatwi bifise där de amatwi har ögon. amahanga yose nakoranye Dessa som är döva, ända de har öron. Alla alver förslag kommer samman. amoko yose nahurire hamwe Och folken samlar sig. ngo ninde muri bo yoshobora kubimenyekanisha Vem av dem kan kungöra slikt? akatwereka ibyabayeho Fortäller bwa oss mbere. det som förr har hänt. nibazane ibyabona byabo Låt dem batunabifite. föra fram vittnen så de Tja. kan få rätt. cange nibumve bemere Och låt dem batinyibyukuri höra det och se det är sant.
ni mwebwe byabona byanjye Bindera mine vittner, ndikora hagize jag Herren, n'abasabyi banjye och natoranyije min tjänare som jag har utvalt. kugira ngo mumenye kandi munyize För mumenye att kandi ni ska känna munyize mig och tro på mig. kandi mutahure ko Och ndi uwo inse ndiwe att jag är Gud. nta mana yigeze kubumbwa hirya För mig yanje ingen Gud blir till. kandi nta izo nza mu nyuma Och efter mig ska ingen komma. jewe nyene nduhoraho Jag är alene är Herren. kandi nta wundi mukiza atari jewe Förutom mig är det ingen frälser. ni jewe nabitangaje Det är jag som har förutsagt detta. ni jewe nakijije Jag har brått frälse ni jewe namenyekanishije och gjort det känt. kandi nta yindi mana Jag yariho är muri ingen mwe främmande Gud hos er. nico gituma ari mwebwe byabona Dere byanjye är mina vittnen, nikuhoraho säger Herren. kandi ni jewe mana Jag är Gud. reka ndiyo Det är jag. uhereye no ku munsi w'itangiriro Från evighet av. kandi ntawoshobora kugira icyo arokora Ingen ngo kan agikure riva mu något kuboko ut kwawe av min Halleluja. hand. jewe icyo nkora ni rero kibuza Det jag gör Amen. kan tiden göra ut. Halleluja. Halleluja. Yesu ashimwe cyane. Må Jesus vara tacket. Ahangaha iri jambo På detta stället, detta ordet, riravuga neza cyane. det talar verkligen gott. Ngo ku murongo wa 11 ngo På njyewe vers 11, njye ubwanjye ni njyewe jag uwiteka. är alene är Ngo Herren. kandi nta wundi mukiza utari Förutom mig njyewe. är det ingen frälser. Ngo ni njyewe abwirije Det är iby'agakiza kandi jag som har ndakiza. förutsagt detta och har bragt frälse. Umva ahantu nashakaga cyane. Hör på detta som Mu jag kinyarwanda vill havuga ha. neza cyane. Här talar det gott på Kinyarwanda. Oya ni hasi gato. Ngo ndabigaragaza kandi muri mwe nta yindi mana yahabaye aha muri gihugu nta yindi mana yahabaye. Ingen annan Gud. Ngo nicyo gituma muri umva aho nashakaga Hör, det cyane. var detta som jag ville ha. Nuko nyine. Ja, Ngo men nicyo det- gituma muri abagabo Det är bo kumpamya mina ko ari jye mana. Amen. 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 Yesu ashimwe cyane. Amen. Mama mapenzi urameze agira burya Mamma, n'umutabire. du välsignar mig, du vet inte det. Amen. Burya mama mapenzi yatangiye gushinga intahe. Mamma, vet du när hon begynner Åh, att det ska hälsar för Jehova Gud, väl. att bli verkligen Uzi välsignad. birongera bikamururira byinshi. Det träcker för mig många Bikongera andra bikanyibutsa ting. ko Imana ari Och Imana. Halleluja. Gud. Mwari mwumva intahe ye. Hade du hört Iyo vittnesbördet avuga ati njye hennes? nacuruje När hon amandazi säger att hon sålde mandazi. nkajya mu isoko nkajya mpamagara Och så mandazi gick hon på marken och ropte mama mandazi bamwita mama mandazi. och de säger att mamma mandazi. Amen. uyu munsi si umuhamya wo kuri ese ashimwe cyane nibaza yuko mwese shatse nabatunga intoki Att så andra kan peka på nakubwira varje ni kuri umuhamya wo guhamya ko Imana ibyara. turabahamya bo bera ntabwo uri umuhamya Bella que du vittne. icyiciro cyo wumva utari Låt umuhamya. du bara Ese ashimwe cyane ni ukuri umurongozi yabitubwiye Sanningen som burya Jesus bivuga bakavuga ni sa. hey Hon sa det sig och avvaskade massa. turabahamya. Vi är vittnare. ni ukuri dawidi yaragiye intama David urumva ko nta har gisebo gett kirimo armageddon. Han kan inte nta skamfyllt. gisebo. Det finns inget mama mapenzi skamfyllt. ukomeze Mamma ubivuge mapenzi konstant burya vidare. benshi utuma bashima Det gör att många kan ariko ta till Gud. ababihagararaho Men tukicecekera de som står vid det och burya hari icyo aspirar, tuba dupfukirana. det är något som vi skjuler. amen Amen. Amen. turabahamya bo Vi guhamya är vittnare för att vittna om vår iyo Gud. nibutse ko ari Imana ikiza Nå är huskar den Gud som mbere helbredar. yahabwana ariko wamana muri gihe bwari Han ser oss waradutetesha ju Amen. Amen. wibuke mama hari yararyamye ejo bundi Bara husk vad vi bor Mami, här vi har för ju musi. nanjye ni umuhamya wo kuvuga ko Imana ikiza hari umunsi baje bankora ku birenge De kommer och rökte på mina bavuga bati fötter. yakonje Och de sa, åh kall.
Halleluja. Amen. Nari nakonje. Och han var Bari bazi ko narangije. De trodde att det var färdigt. Bari nitwa meningite. Det var en sjukdom hon hade. Meningite ari umuntu uyirwara agasigara nta buvuga. Den sjukdomen de har Hano kubivuga. Amen. Dumuhamya. Jajamän. Turabahamya Vi har alla vittnar av många ahubwo ting. tujye twugurura iminwa ariko uzi ko tutagishima imana Vet du vad vi tar på uzi riktigt ko tuba tuba mu längre? rusengero tudashima Vet du imana att vi får i kyrkan men vi tar på riktigt Gud längre? yewe yesu adushoboze Må Jesus kuko styrke nukuri oss aho imana iri irabona ko där Gud är. icyubahiro cyayo tubisohoka Han ser att vi tar inte på oss det Gud kuvuga gukora är. kwayo no gukomera Vi kwayo snakker ikke om mektigheten ntitukibivuga og hvordan han virker. Vi sier ikke dette lenger. Halleluja. Halleluja. ese uyu munsi ntiturabahamya Dagen i dag er ikke vi vitnere b'ingoma amajisi av ekteskap. uyu munsi imyaka itanu irabishize imana iguhezagire cyane ubuhamya bwanyu bujya kugeraho Deres vittnesbyrd hjelper oss Amen. et nå et Mama sted. yicare hejuru Amen. ingo zishobora gutandukana ariko bamara kugera mu mana nzima zikongera zigasubirana ufite ubuhamya Vittnesbyrd. nkuvuge Yes, muri ubuhamya er ikke du en vittner? nawe uranyubaka hari igihe abantu bavuga ubuhamya ko Det er tid å få familier du kan si ibyo byose rero tujye duhora tubyibuka kugira ngo muri girugari icyubahiro cy'imana gikomeze ni ukuri burya hari ibintu bikomeye Sannelig, det er mektige ting. dushima imana ukumva koko birakwiye Og vi nk'ubwo tar buhamya at bwose det er verdig. All denne vittnesbyrden. ari ubuhamya bukomeye Vi hørte at det var Ariko mektig si ko vittnesbyrd, men vet du? muri afurika twabonaga I ibiryo Afrika, vi så mat. wabona wasumye yashyize muri firigo Når du så og du kjøpte, du hadde inn og Halleluja. Ugashima ibiryo. og du takker for mat. wabona bakugura imyenda waguze Når du imyenda så ukavuga at uti du kjøpte klær, haleluya sa halleluja. uyu munsi turacyabishima Dagen i dag takker vi for det. Jeg takker over. aba bana bacu batazanamenya For mange kommer til å vite. haleluya kandi amashimwe twita ngo ni mato mato ariko amashimwe akomeye Men det var mektige takk. murazi yuko umuntu yaryaga akavuga ati Når haleluya vi spiste, vi sa aba bana halleluja. bazavuga rero ko bariye Disse barn skal si halleluja. Vi har spist bazumva nei. ibisanzwe De tenker det er helt vanlig. Mat. imyenda uzi ko Klær. najyaga mbabara najya nagura imyenda nkabona ntibayambaye ukabona Kabel og kjøpe klær, de vil ikke gå med det. ariko mu by'ukuri amen ariko mu by'ukuri igihe barahunguriraga nkarara Men nkwambaye sannelig, de kjøpte klær til meg samme dag. nkabona akaguse mu ndabereza Og amor på kirken var det håndledd. Og amor på kirken var det var takk til Gud. ariko se mbwira umugabo mwiza uzashima ngo yabonye ibiryo La meg si det på andre for så kan takke for at de har hari ahantu abantu batazashima imana Det er steder der de ikke kommer til å takke, men vi har fått i nåden. mwabana mujye mutwumva Dere barn må hari høre oss. Det er takk Nariwe n'inzara. ibyo imana yakoze som utariwe Gud n'inzara har Wakwirukane ku ishuri La na ikke Minerval. sulter alle bakwirukane ku ishuri ntabwo Der de sender deg hjem fordi du ikke har skolepenger. ni ukuri ahubwo imana idushoboze tujye tubiganiriza Må abana Gud bacu hjelpe oss så vi kan si det til våre kugira ngo barn. bumve ko imana Sånn at de skal høre at Gud virker. kugira ngo bumve ko ibyo barimo For at de skal se at de der tingene ibyo bintu byose barimo kwivuruguta og de der tingene som de tar seg selv litt omkring i, men at det er Gud de kan lene seg tilbake fordi de er, Gud har gjort det. mu bakuru muri hano Voksne som ninde rero er her. ariye umugati akawuhaga Hvem har lyst til brød og blitt mett? ariko uyu munsi imigati Men dagen i dag kuri lesi na none nawukora jeg spiser ikke brød.
Amen. Abana se bazashima Imana Disse ko bari barna ska de tacka Gud för att de spiser bröd. Nej. uzi Du är god. tete ejo bundi Carla. ejo bundi yaraje arambwira Hon kom och sa till ati mig. navuganye na mama Dayini Jag snackar med Mora till dig. atarimo kumbaza ngo se tete amafaranga uzahembwa uzayakoresha iki Carla, vad ska du bruka pengarna? Du kommer ta på i lön. ngo Och sa bya till bintu hon. nsanzwe nkubwira ngo Det är där vi får lite hari akantu kose nabonye keza Mora ska köpa. ngo ntangire Imana ombi Och så ska jag ge. haleluya murumva ikintu akeneye Höra det vad hon ska göra. ngo hanyuma mama Dayini arambwira ngo ariko tete uri umwana Och mwiza mamma till det sa. nta n'umwe uzagura imyenda Ska du inte köpa kläder? narambwiye ko nzayigura Och jag sa till att jag ska köpa det. ariko se byose simbifite Men ariko har ariko se byose nahise men mvuga har inte jag allt vad sa? ariko iri jambo nahawe uzi ko ari igihe Detta cyacu ordet, det är på tiden med detta ordet. arumva yuko ninde wumvaga yuko abonye amafaranga Vem kände att när de fick pengar yagenda akagura umugati akayihaga så kan de gå och köpa atekera imbuto och n'amandazi ni kan köpa mjölk Halleluja. och akagura umureti akawuhaga akagura amafiriti akayahaga hanyuma unyirahiraho mbere y'ayo mafiriti ntihagire muri bwo munyerera mbere ari umureti turafite impamvu yo gushima Imana uyu munsi turi kuri regime ibiro byabaye ibiro ntabwo cyayisingura kandi waranywaga igikombe cy'isukari impamvu zo gushima Vi har ord för att ta till Gud. Yesu ashimwe cyane Prisa vår Jesus. Imana idushoboze Styrka oss i fred. haleluya dufite impamvu zo gushima Imana bene Vi har många grunder att ta till Gud. amen Amen. ngenda byibuka pe uko bwagera bigenda bugana ariko Min Mana dam sa det biraryoshye till pe mig, jag tänker åh det är så nibutse yuko dejligt. njyewe nkiri umujene Vi nkawe sa just att jag var så ung som wari henne. kumpa umushahara Om någon hade gett mig lön, wari guhera ku magi menshi han hade gett mig guhera bara ku mafiriti n'ubutaka han hade kugira ngo gett njye mig bara hanze för att jag skulle spisa och bli ikintu mätt. cyose guhera ku myenda myiza Han hade nkambara gett mig nkaberwa fina kläder och klätt på mig och sett och dufite impamvu zo gushima nubwo Amen. twageze muri iki gihugu ukareba umwenda Sen om jag kommer till detta du kan se på ditt kläder och så bara nej, jag ska verkligen det och det. ushima Imana Men låt oss ta till Gud. amen Amen. Yesu ashimwe cyane Amen. Vår ibyo Jesus. ni mu bifatika tubonesha Detta är amaso ting som är rörbart som vi ser med våra dukwiye ögon. gushima Som vi må tacka tudahendeshanya Gud utan att tvivla någon som helst. amen Amen. ariko rero hari igihe binahinduriza Där bikabera bindi ting blir omvänt. amen Amen. tumaze iminsi twiga kuri yobu namuhawe gatoya Att vi gott om han. reka dusome muri yobu igice cya mbere ku murongo wa 20 Jobb kapitel 1, vers 20. haleluya hari igihe byihinduranya Där ting blir snudd upp ner. ariko ijambo ry'Imana nk'uko twarisomye ryavuze ngo dushime muri byose Men Gud som vi lärde det, det sa vi ska tacka under alla förhåll. yobu igice cya mbere ku murongo wa 20 haravuga ngo Kapitel 1, vers 20, där står det. umutwe w'amagambo aravuga ngo yobu ntiyabyinubira akomeza gushima Imana aho yarageze mu bikomeye natwe ntabwo tuzahora mu mafiriti ntabwo tuzahora mu mureti reka Vi ska inte alltid bli van i det hari igihe ibintu ujya där. kubona ukabona Men där någon gång vi ser ting, det blir snudd upp ner.
ngo maze yobu ahera ko arahaguruka Dan reiste Job ashishimura sig, umwitero we fleret kroppen sin. ngo arimoza yikubita Likte hasi av sig arasenga ati håret. Han kötte sig ned och böjde sig. navuye mu nda ya mama nambaye Och sa, ubusa naken kom jag från mors liv. ngo nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye Men nu är jag tillbaka. ngo uwiteka we wabimpaye ngo kandi uwiteka niwe ubintwaye izina ry'uwiteka Herrens namn rishimwe vare lovet. murumva aho yobu yarageze Hörde dere hvor Job hade ubwo bari kommit? bamuzaniye inkuru zose De hade kommit med alla nyheterna till honom. bamubwiye byinshi Och har bati sagt många ting till amatungo yawe honom. mbese byari bimaze kumubana Liksom, byinshi det har blivit många ting som ariko hade bigera aho misslyckats. ngaho Men det kom till ett ngo punkt ashishimura imyambaro där flera tassar kroppen sin. ngo aravuga ati iwite Och yongera han sa kuvuga Herren, uwiteka han husket Herren. ubwo aributse ku ibyo Och han byose huskade alla dessa ari tingar. uwiteka wabimuhaye Det är Herren som har gett det till honom. ati uwiteka niwe Och han sa wabimpaye Herren gav det till mig. ngo kandi n'ugize ate Och Herren hade liksom han tog det. Amen. Han tog det. ngo ariko iki izina ry'uwiteka rishimwe Herrens namn vare ndakubaza lovet. rero Och jag spör dig då. aho hantu På urumva det wahashobora stället kan du klara det. Ubishobojwe n'Imana. yes ubishobojwe n'imana aho niho naje kuvuga ngo dusenge aho niho naje kuvuga ngo dusabe imana imbaraga Vi ska be Gud kuko om styrka ntibyoroshye för det är inte enkelt. yesu ashimwe cyane Tillsammans med Jesus. bene data Min syster, biroroshye det är enkelt biroroshye ko uhabwa umwana att du kan få ett barn ukavuga uti och hareruya du kan säga ariko halleluja. biroroshye Men det är enkelt ko imwisubiza att Gud kan ta det ngo maze ubwe ngo och så hareruya ska du säga halleluja. ntibyoroshye Det är inte enkelt. biroroshye Det är enkelt uvuga uti när du hareruya säger halleluja. korona ntiyatugezeho muri Corona gilgali nådde icke fram till oss i Gilgal. izina ry'uwiteka rihabwa Må Herrens icyubahiro namn vara äret. ariko biragoye Men det är vanskligt ugeze kwa muganga när du kommer hos akakubwira lägen dufite krefti och så säger lägen att du har akaryama kraft. hariya Ligg där. ndetse usigaje igihe gito Du har bara kort tid igen. uzongera uvuga uti hareruya Ska izina du göra fortsatt ry'uwiteka säga rihabwa halleluja, må icyubahiro Herrens namn vara lovet. aho Ska rero du nshaka göra ko det igen. dusaba Det är imbaraga där att träna att vi ber om styrka. amen mwene tatu ndasaba imbaraga Mina ahantu syskon ber om hamatindi styrka. Här så blir jag nabuze besegrad. nti imana Alltså Gud. rwose turashima ibyo Sannolikt vi tubonesha amaso tackar wakoze på de ibitangaza tiderna du har gjort under Ariko alla tugera de muri za tiderna. ntambara. Men när vi kommer till de kamperna. nitugera muri bya När bigeragezo vi kommer till de prövelserna. tuzongera tuze tuvuge tuti Ska vi komma tillbaka hareruya så ska vi säga halleluja. muganga nakubwira ko agwagaze hejuru Lägen agutera står bya över bindi dig och sticker dessa här medicinerna in i akubwira dig. ati krefti yawe igeze Och kure säger åh kraften din har kommit uzavuga fram. uti Ska hareruya du fortsätta att säga halleluja. amen Amen. ni urugero rw'izina Det rya är yesu ett exempel i Jesu namn. amen amen ariko ni ugushaka kuvuga ngo Men det vi ese nitugera ser. muri bya bigeragezo När vi kommer ese in i nitugera muri za ntambara när vi kommer in i ese nitugera kamperna. hahandi iyo När vi yageze kommer där jag akavuga kommer. ati Och så sa han. niwe wabimpaye Det är du som gav det till kandi mig. Och det är ntubyishubije du som har tagit det tillbaka. izo mbaraga tuzazibona Kommer vi ta ha den Yes, styrkan. Och Amen, Jesus amen. styrka oss. sinzi intambara urimo Jag vet inte vilken kamp du är i. sinzi ibirimo Jag kukurwanya vet inte vad som står emot ariko dig. izina ry'uwiteka rihabwa Må icyubahiro Amen. kuko byose arabigize ati arabibona Allt det så ser han det. amen amen ba meshaki Meshach och det. uzi ko bacaniriye umuriro n'iminota yageze nibwo amasomo bacaniriye umuriro De tände illen på det. umwami akavuga ati oya nawe bari kumwe bati Och de som är kamera utan. kiriya Den kigirwamana som inte knäller för den avgud. uriya muriro muwucana Den barawucana brände bye illen, den tände det. utabikora Den som inte gör det kastar den där. ariko baravuga bati ntidushobora Men så sa de, nej vi ntidushobora kommer aldrig. kunamira Vi kommer kiriya aldrig till att böja sig för oss på det där. För vi har böjt för vår Gud. aho hantu Amina. usaba imana På imbaraga det stället var det Amen. med Gud om styrka. imbaraga Det är styrka. ushobora kubivugisha umunwa Du kan säga det med ushobora no munnen. kubyemeza Du kan ukabikwemeza bli övertalad ariko om bizaza det. Men när det kommer. ukatanya kugira ngo
Så begynner det å være på den måten da. imbaraga En styrke. so guhora dushima imana Der vi alltid takker Gud. murazi ko baragiye babajugunya barebera muri wa muriro De ble villige til å bli kastet i den ilden, ariko izina ry'uwiteka rihabwa men at Herrens navn skulle være lovet. kugeza n'aho umwami For at helt til kongen, harya ni Nebukadinezari araza aruguruka muri rya tanura ubwo yaragiye kugenzura niba koko ya mana ari da imana han skulle rannsake om Gud virkelig er Gud. araruhuka Han så seg Han i tangira ovnen, abantu. og så begynte å telle 1, 2, 3, bane 4. aragenda arabwira ati Og så gikk han og sa, twajugunyamo hvor bankaje mange vi kastet oppi der? ati twajugunyamo batatu Vi kastet oppi 3. arasubirayo Og så gikk han umwe tilbake. 1, babiri 2, batatu bane 3, 4. Og tenkte han, oi. asanga babaye abo Bane. Og så så han bane det var 4 stykk. haleluya Amen. imana yo kwishura ihesha iki Gud kubera yuko bagize bate æret ham. amen hari igihe Det er en tid imana yo mu ijuru Gud i himmelen izihesha icyubahiro kuri icyo skal cyose ære sin navn kugira for ngo alt dette, for at babone ko hari imana de skal se at Gud er Gud. nebukadinezari Nebukadnesar, yasubiye aravuga han ati gikk tilbake og han sa, oi, ati mwubahe inde hvem dere skal imana yo mu ære? ijuru imana Gud y'abariya som bevar deres Gud. amen kubera ko bayesheje icyubahiro Fordi de aho æret ntibashaka ham. ko dusabira Det er der jeg trenger kugira å ngo bli duhore oppstyrket. duhesha icyubahiro For at imana vi skal yacu alltid gi ære til vår Gud. amen no mu muriro ugerayo Til og med ilden du når frem der. hari igihe uzaba yakugambana nuko bizaba Det er bimeze tider kose der folk kan stå imot deg, og så azareba det kan være yumirwe der de kan se nkuko og bli nebukadinezari yageze overrasket. aravuga Akkurat ati Nebukadnesar kom der og sa, barabo det var ikke det none se tre. ko ari abo Hvorfor er det 4? hari igihe imana yo mu ijuru Det er en imanuka tid der Gud kommer ned, han kommer selv kandi ned. ibi ngibi turabivuga Og dette sier ukagira ngo vi. ntibibaho Og så er det som om det ikke muri skjer. yobu Jobb, turamuvuga ukagira ngo ntabaho vi sier det som No om muri det iyi ikke munsi finnes, men barahari. dagen i dag det Amen, finnes amen, det også. amen Amen. uyu munsi barahari Dagen i dag det finnes også. ngenda byemeza Jeg kan stå opp på hari det. umukuzi wa papa yiva Det er først Yitwa var en Bosco. faren til hva som heter Bosco. naratangaye Har overrasket meg. Ayoyo. Mama wa papa yiva yari tante Mora til faren til Ivan var noneho var musi tanta. mama papa yiva Var apfa tanta. Og den dagen yaraje faren uwo døde, bosco Bosco kom. ku kiriga akajya avuga izina ry'uwiteka Han rihabwa kom på icyubahiro begynnelsen, så Herrens navn må være twese priset. tukajya tuvuga ngo ha uriya ni Og vi sa tante bare, å, Ura det sier er mamma fordi we. det er tanta, er det ikke mor. Vi var ikke fremme. ariko akabyemeza Men han abivuga sto ashize på det, amanga han sto på izina det, og ry'uwiteka vi- rihabwa Og icyubahiro Herrens navn være æret. tante Og vi bare takker det der fordi det er tanta. hashize igihe Men etter kort tid, umuhungu w'umusore hans unge sønn, yari afite muri 20 na han var rundt 20 årene, han døde. tujyayo Vi gikk der. aratangira ati izina ry'uwiteka rihabwa icyubahiro anaririmba Og han yarigisha sang. abantu bose afite Han igitari fikk urimo alle til å synge, alle til å noneho bamwe sange. baba batangira gushinana inzara nyamara Og kuriya andre makuru. bare og stikke hverandre og si, ja, det er ting å være vente. murabyumva Hører dere avuga dette? izina ry'uwiteka rihabwa icyubahiro halleluya amen ari muri salo ye kandi Han er i hans stue, og like er på rommet. indirimbo z'igitabo cyose arazizi Alle sangene i boken, så gikk han gjennom abantu det. nabo bari muri Og menneskene de begynte å tenke bare, sånn er det sånn. numva ko bayoboye hari Hører dere at jobb fortsatt finnes? umva igikomeye none Hører det vektig da? nyuma y'igihe gito Etter kort tid. umugore yari amaze kubyara abo impanga ebyiri Hun yari hadde afite abana fått tvillinger. bakuru Han hadde litt eldre barn. b'imyaka 5 5 år, 8 8. 10 20 noneho bucura zari zaje ari impanga Så de minste, det var 2 som hadde umugore we agira atya ati acaho forsvant og døde. Barapfuye. Hun døde hun også. dusubira tubatete Og så kom vi tilbake og bare wese yifashe ariko areba ati bose alle stod der og holdt seg og sa bare, nå skal vi se yifatira han. igitabo cye Bosco tok sin sangbok. arahagarara hagati akajya ateresha abantu kirobe we agatangira ati Og så haleluya sa han halleluja. uyu muntu ni muzima Og sa vi, er det yababwiza ukuri ko
bayobu barahari abubaha izina ry'uwiteka baracyari izo mpanga ebyiri ze zifite nta n'imyaka ibiri hari ze zifite twese twambaga yatufasha ubu nibwo ndimo kubikurura bosco ba bosco izina ry'uwiteka ribe izina ry'uwiteka kugeza uyu munsi bosco aravuga imana ukumirwa agira ati yakoze agisida ubagenda mu kagare ariko uhuye nawe wese izina ry'uwiteka rihabwa icyubahiro ari mu kagare cyangwa arwaye ari muri fayisari abantu bose barimo gutelefona papa bari telefona hirya no hino nimuteranye amafaranga kuko bosco amafaranga atabaho umuvugisha agahita akubwira izina ry'uwiteka rihabwa icyubahiro kandi ari muri fayisari amafaranga wamuciye ntashobora kuzayabona kugira ngo abashe kujya hariya baramuteza mu kagare ariko aracyafite izina ry'uwiteka harimo bamenye shiti yanjye niba tuze tugatazi reka niyo bizaba mutsazi bibahereje tuzatazi uwiteka mana yanjye navuze ntari ko mana mfasha we nisabiye inkomezi niba wowe wenda warabigezemo amen ariko niba utarabigeramo mureke dusenge imana imana yabidushoboza yabishoboje bosco niboneye n'amaso yanjye n'uyu munsi yabigushoboza amen imana yacu yabwa icyubahiro haleluya reka igihe cyose twumve yuko igihe cyose twumve ko turi kumwe n'imana yacu hari zaburi 139 ndayikomeza ivuga ngo uzi imibyukire yanjye uzi imihagurukire yanjye uzi imigendere yanjye ni ukuvuga ngo uzi byose ijambo ry'imana rikatubwira ngo nitangiriro ikaba iherezo ni ukuvuga ngo ibiri hagati byose irabizi amen byose irabizi niyo mpamvu dukwiye kwisengera kugira ngo ibishobora kubamo hagati byose duhagarare dushima imana ese reka nkubaze iyo uryamye mu gitondo araruma ikavuga haleluya cyangwa se uhise agakubita urugi cyangwa se umuryamye akakubwira ati haleluya wibwira ko ari ibyo byagukanguye haleluya murazi ko hari n'uwaryamye araruma ikavu ikarindabwira murazi ko hari n'uwaryamye uwo baryamanye akavuga ati kanguka bikanga iyo mana ntidukanguka hahandi tuba twageze kure iyo mana iyo ararume nta kivuze Den alarmen hade ikke betydd noe. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Dukwiye kwibuka ko Imana yacu ari igenga ibihe. Vi må huske at vår Gud er han som har kontroll over tiden. Amen. Amen. Iyo Mana ni igenga ibihe. Det er han som har kontrollen over i tidene. Kuko mu by'ukuri Fordi sannelig iyo Mana idakangwa ko byacitse den Guden som ikke er rystet av at ting reka byose biri hari irimo kubireba alle de tingene de ser han. iyo Mana rero idakangwa n'ibyo Den Gud som ikke er rystet av alt dette. iyo Mana nishobora iyo yubashye Den Gud når du ærer han, iyo uyikomeyeho når du blir styrket bakubwira bati av urwaye han, indwara og de y'inini sier til deg at den og den ukayikomeraho sykdommen, og du holder deg til iyo han, Mana den ukomeza Gud ushima som du fortsetter å takke, niyo izaguha n'ibintu byose bikakoma inyuma det er han som kommer til å gi deg slik at de aldri Halleluja. kommer til å Uzi ko iyo Mana ari izaguha amahoro at det er
det är en Gud som ska uryamye ku gitanda amahoro akaza ukayisegura Och så kommer frälsningen och ligger på frälsningen. iyo mana niyo Det är den guden. iyo mana niyo izaguha Den guden som ger. ibyo byose bikagenda bikoma Och så inyuma går kubera alla yuko tårna och följer efter dig wayihesheje förbi. icyubahiro Amen. wavuze uti imana yacu Du har ntabwo sagt att icyubahiro vår Gud får muri alla äran. biba byose imana ni I allt som nziza sker av Gud är god, izabishoboza som kommer att hjälpa oss med det. Halleluja. Halleluja. icyanyuma ndangirijeho Den sista tingen jag avslutar på. dusome muri Yesaya 50 Vi ska läsa Nah, Jesaja Joma. 50, där det sista. Yesaya 50 ku murongo wa 7 n'uwa 8 Vers 7 och 8. wabonye dusomere Yesaya 50 De kan läsa för oss. 7 8 Kapitel 50, vers 7 till 8. ngo ariko umwami uhoraho Men min arantabara Gud kommer mig till hjälp. ngo nicyo gituma ntateterwa Därför skammar jag mig icke. nicyo gituma ntinduka Därför gör jag ansiktet hårt mu maso hanje hakamera nk'ibuye som Amen. flint. kandi ndazi kandi nzi yuko ntazomaramara Att jag inte ska bli till skamme. unsindanishiriza ari hafi Han är nära, han som hjälper mig. none uwo mburanya ninde Till min rätt vill någon föra ngo sak tuve med hasi mig. duhagararane Låt oss mötas på rätten. umuburanyi wanje ninde Vem är min motpart? naze tubangikane Där han amen Amen. amen Amen. murumva yuko hari ugutabarwa För Amen. denna räddning. umurongo wa 7 uravuze ngo kuko Vers umwami imana izamwa Då skammar jag mig icke. ajya yohereza iryoshye Det är cyane en sång som har urayibuka mama väldigt wabyijyaga bra. Det är en n'undi väldigt god sång. Kanske du huskar den? umva iyi ndirimbo ivuga ngo kuko umwami imana izantabara nicyo gituma Herren Gud kommer mig ntamwara till hjälp. Därför skammar jag mig icke. ngo nicyo gitumye nkomera mu maso Därför hanjye gör jag hakamera ansiktet hårt som nk'ubutare flint. kandi nzi yuko Jag nazakorwa vet att det n'isoni inte ska bli till skamme. ni ukuri Det är sant. imana ibushobozi Må Gud styrka oss. no mu bitugoye Till och med när det är vanskligt för oss. no mu byo tutumva Någonting som vi inte no mu förstår. byo tutabonesha amaso yacu Någonting vi inte ser med våra egna twumve ko hari ögon. imana Så må vi y'ibyiringiro känna att det är en Gud som har hopp. uzi ko ushobora kwiringira Vet du imana att du kan hålla din hopp i mu bintu Gud? Det är ting utatekerezaga som du inte mu förväntar bintu dig. utabonaga Det är ting som du inte såg för dig. ariko imana igakora Men som virker ngo niyo Gud. mpamvu Det är därför umwami imana izantabara Herren ska rädda mig. ngo nicyo gituma ntamwara Därför skammar jag mig icke. ukumva ukavuga uti biriya simbibonesha Allt det där amaso tingarna kan inte jag se med mina ögon. abayisiraheli bageze ku Israeliterna, nyanja de kom till det röda havet. ariko ntibabona kuko bari buyambuke De såg inte bara ariko de imana skulle niyo kryssa batabariye det. Men det var Gud som räddade dem där. haleluya uzi ko ushobora kugera mu butayu Vet du att du kan komma i öknen? ukaba uzi ko uti yesi Och så harahakorera tänker du bara att Jesus virker här. ariko muri bwa butayu bwose Men i hela öknen. ukajya kubona ukabona bya bivumbi byo mu butayu murabizi Och så ser du ukajya stövet kubona från ukabona noneho öknen. nibwo bije Och bikubise så mu är det maso där det kommer aho och träffar n'amaso i arahumye ansiktet och så blir det till och med blindet. ntubone imbere Och så kan du inte se föran. ariko imana irivugira ngo Men Gud säger själv. niyo mpamvu nzagutabara Det är därför jag ska bwo rädda kugira dig. ngo utamwara För att du inte ska bli gjord till skam. amen Amen. haleluya Halleluja. iyo mana ntihinduka Den Gud förändrar sig. iyo mana yatabaye hana Den Gud som räddade Hanna. reka mbabazi När man spör dig. hana yajyaga gutanga ibitambo Hanna gick för att ge offer. yasezeranya n'imana ko izamuha Hade hon lovat att yarayizeye gusa Men hon trodde ariko alldeles ntibyamubuzaga på. Men kuyishima det hindret inte henne för att tacka han. iy'abarundi Om inte det akaba afite mu kigo hari iruhande och hade en annan syngare som var där. urumva ko bya bintu byose Och som gör allt det som det är rätt. yari kugira izo mbaraga Hade hon haft den styrkan. haleluya Halleluja. yari afite byinshi mucecekesha Hon hade många ting som yari afite byinshi kugira henne. ngo ikarume Hon ntazi hade många ting som hade sagt till henne. ariko hana aruha ati nizeye Men imana han yanjye sa att tro på min Gud. agahaguruka akajya Och kwishima stod upp för att tacka imana han. igeze ayikora Och ibitangaza Gud kom till sin tid där han amen amen reka bene data Mina syskon,
twiringire iyo mana Laat ons haar hoop en wordt aha in tugeze Daar tubona vi yuko har kommit, bidakunda där vi ser att vi kan twiringire bli. imana Laat oss hålla oss tuyishime tubwire tuti Tacka och turakwizeye säga Gud, vi tror på ubundi dig. tugereke akaguru ku kandi Därefter ska vi lägga ner den foten på den Kom andra. hit, För vi har en Gud. twisige duke Vi ska smöra oss med lite. murazi yuko hari umuntu ugera mu kibazo Vet du att det människor som kommer i yakisiga problem ugasanga n'uyerohere hejuru no hasi när de smörar sig så hade det där vinet bara från toppen kubera iki iyo mana ntabwo yiyumva ntayikurura ngo yewe wakoze ibyawe Och si Gud, det är du som gjorde det andra, den som omringat mig. urabinaniwe Och att det är omöjligt ubwo för numara dig. kubikurura Men om du behöver byose tänka på allt detta, wisiguke och då kan du smöra dig och se gott ut och hari abantu smila. hano nkunda nuko ntari Det är folk bubatutse som älskar här som jag inte ska uttala. niyo bagera mu kibazo kimeze gutya Oavsett problem och din möter, wabimenya ser du det? Ja. Nej. hari aho tugera Det är ett ställe vi kubera imana yo mu kommer. ijuru För det är Gud i himmelen, för det är Gud vi har imana hopp i. itazadukoza Det är Gud som isoni inte kommer till oss till skam. Och så smörar du dig och det du ser bra ut, du kan smila. nuwakongeratisha uriya muntu Och den kan viska till oss, vet du hvordan det är med den personen. Och så tänker åh du lever. kubera iki Varför? yamize y'amana Den är sån att det är Gud, amen, som är i honom. ibyo byose ndabibabwira kugira ngo Allt det dusenge säger till er för att vi ska be, så att Gud kan styrka kuko oss. yatubwiye ngo För han har sagt dushime muri att vi ska tacka i allt. ndarangije Avslutar. udutsindishiriza Den som säger för oss, ngo twamuhaye ahaba när vi ger honom ett ställe att bo. tukibuka ibyo yakoze mu buzima bwacu Och bwose huskar alla de ting han har gjort i hela vårt liv. ngo ako wahura nako Det lilla du möter, wahita uvuga ngo uri toto så ser du att du är uri liten. kadogo Du är liten. Ii. ugahita ukemeza uti uri kadogo Du är så ariko uzi liten. kugira ngo akantu gasuzugura Varje dag rampar ner på något så blir det rakt ukavuga uti mana Och så ser du wewe uvuye muri rya soko mpamagara uze mugura amandazi ndagutanga urugero ko ubitubwiye För att se det som ett exempel till oss. uze mugura amandazi amandazi Mandazi uyu är munsi ukaba wicaye dagen i där du sitter unezerewe och du gläder dig. ako wahura kose Det du kan möta. ako wahura nako kose kavuga uti Det du kan kadogo möta. Se att du är liten. mva imbere Gå väck från mig. toto toka Du är ingenting. Gå väck. Petit problème. Så kastar du dig på sidan. umwami imana wahezagi Och Gud välsigne er. ariko mu by'ukuri aha hantu ndafashijwe På detta stället som vi har virkelig rört och blivit hjälpet av detta. ndongeye ndibutse Jag minnet igen om nibutse Noe. imana Jag yantabaye huskar Gud som räddat mig. nibutse imana yankijije Jag huskar Gud som har nibutse räddat mig. imana Jag huskar Gud yankuye mu rupfu ndubonesha amaso som hade mig från inya döden och kunde se det med ögonen mina. Jag såg det i döden du ni kommer. njyewe uje gutwara Hade jag du är ute efter. ndubona Och jag såg det. ibyo ndabyibutse Det husket jag nu. haleluya Amen. ndagira ngo ubwire nawe wibuka Jag ber dig husk du. ibuka za hene wirukankaga inyuma Husk dessa som du löper efter. murabiseka ibuka za nyana sijyana ukuntu zirushya Som det är med dessa här ibuka za som nyana man kan wirukankaga löpa inyuma efter. kugira ngo ni wowe waguhesheje visa Vilket tack att onklen i Halleluja. att du fick visum. mu burayi bwo hejuru Jag tänkte att du kunde komma på toppen här med Europa. Bara husk allt detta. ibuka twa turyo twose batekaga ngo ni Husk twa den där papa lilla maten ni lagade sådär till pappa. ngo zuzuye Och då huskar du allt du haleluya ibuka ajya ngo wibuke Jag vill att du ska huska. ibuka ko imana ari imana aho wicaye ari imana yabikoze uzi ko abayisiraheli Vet att Israel bagendanye n'imana vandrat med Gud. ijoro n'amanywa bayibona
babibona Natt och dag de såg han. babona imana nyamana gutya De såg lyssnade Gud med sina egna ögon. ariko bakongera bati turashaka tungurusumu Men så tycker du att vi vill ha zo vitlök. mucakara Vi vill ha vitlök på slaveri. ntiwifuze tungurusumu Vilka östra är det vitlök? ahubwo uhora ushima uwiteka Men må du alltid tacka Gud. haleluya imana ibahezagire cyane reka dusaba umukozi w'imana ariko ni wowe uzi uko bimeze Men det är du som vet hur det navuze är. ibyiciro bitatu Jag sa 3 kategorier. gushima ibyo Och tubonesha tacka det amaso som vi ser med våra egna gushima ögon. ibintu bibaye Och tacka mutsatse någonting gushima n'ibyo tutabona kandi och till och med tacka tuzabona hahandi Amen. dufite imana gushima ko imana ari imana imana ibahezagire cyane Sannolikt vi har blivit matet Guds vänner. Vi har blivit matet i Guds ära. Stå upp så vi kan be till Gud. Och känna att du bör för dig själv. Detta ordet det får dig till lätt. Men det är också byggt oss upp. Men lär mig se dig. Det här så får du mycket lärdom. Du har fått verklig lärdom härifrån. För det är något som Gud vill från dig och mig. Vår Gud välsigne sin tjänare. Amen. Låt oss lära och tacka Gud. Och tacka Gud genom allt. Det hon lärt oss, det var det som Gud lärde oss på lördag. På morgonen, att Guds ära inte längre till stede bland Guds folk. Dagen idag är människor som visar sig ära. Människor ger ära till andra. Men Gud har inte pratat ära. Guds vänner ber dig be. Jag ska inte säga många ting du har fått höra. Du har tänkt du må be på, du har hört det, du har hört om detta. Och dina läppar och be till Gud och säg Gud. Jag bönfaller dig, skap i mig ett hjärta som tackar dig. Skap i mig ett hjärta som ger dig ära. Därmed uppenbarar sig dig. För att det du har gjort i mitt liv, det du har gjort i mitt liv här. Icke tillåt jag vill stjäla det från dig. Icke tillåt det till att bli inget. Djävulen stjäler det från dig. Och som emot är det de som har lyckats hålla dig back. Visst du kan ta det andra har gjort för dig. Jag kan inte säga det var lite. Men jag kan säga det i det och det stora. Men till och med i prövelsen du tack Gud för dagen idag du fick om vi ska tack för det går till att du säga vit att morgondagen blir bra. Fordi når du takker Gud, så trekker du til deg mange ting. Når du takker, så trekker du til deg seieren der redden trekker til deg. Jeg ber dere åpne deres hjerter til å be om den ånden av å takke Gud. Det er Gud om en ånd av å takke. Ydmyk deg under Herrens ånd. Fordi vi har hørt mye. Om du sier at det er mange klær du har i dag, du er full av mat. Si Gud, jeg mangler i ånden. I ånden, det kan være et annet. Og du kler deg fint. Og mennesker kan se at du er kledd fint. Men Gud er naken i ånden. Redd meg så jeg kan bli kledd i ånden. Be til din Gud. Fordi dette er kroppen er ingenting. Men vi trenger å kle oss i det indre mennesket. Vi må kle Jesus Kristus. Vi trenger å gi ham plass i oss. Vi trenger å mate ham. Og Gud har et taket av bønnfall. Abana bacu ibyo bazo gusonza kugira ngo bakire ariko iki gihugu kirimo bazo bikomeye cyane kuko twebwe ibyo byadusunika no mu mana ariko ibyo byose biri imbere yabo nabo babuza kuzobona imana ariko n'icyo kintu barabahaga kiza ngo bazabona imana Gud har gitt deg frelse så dere kan se Gud be
muri byose mudushima I Imana alt så må vi takke kuko Gud. dushobora dushaka For det er det som Herren vil for oss i ndabinga Jesus. usenga bene data Jeg ber dere be umutima mine wawe søsken, åpne ditt hjerte og ta kandi til ntikibice hånden. umwanya gusa bo Det er mu ikke buzima bare bwawe for den bwose buri tiden, imbere men la det være ditt hari liv ibikomeye byinshi foran Imana igiye deg. kudukoraho Det er imbere mektige hari ting ibitangaza Gud skal byinshi gjøre cyane for Imana oss. Det er ikadutegura mange imbere under som Gud ndagira ngo forbereder for byose oss atari uwo foran munsi deg. ariko aragupangira Og men djevelen Nk'uko nanjye yaba ariko arampangira ariko ndagira ngo amashimwe yacu yose turacika ariko ibyo Imana byose turabyakira Men det er Gud, det kommer vi til å ta imot fordi vi har yadusezeranye kudukura mu bwiza Han har lovet oss for å hente oss fra herlighet til herlighet. Det er derfor han har Senga vår Imana Gud. yacu Be til vår Gud, min turagiye søster. gusenga Imana Vi skal be til ariko Gud.